Mu busanzwe hari igihe abantu baza mu gihugu nk'u Rwanda bakagenda nta nkuru bahasize n'imwe, rimwe na rimwe ntumenye n'uko banahageze, ariko hari abandi baza bakagenda basize inkuru izakomeza kuvuga imyaka ibihumbi. Muri iyi mpeshyi izina Ashton Hall ryinjiye mu matwi y'abanyarwanda benshi, ariko ntabwo byari ukubera ko ari icyamamare gusa, byari ukubera uburyo uruzinduko rwe rwahinduye ubuzima bw'umuntu, rugakora ku mitima ya benshi ndetse rugatanga ubutumwa bw'icyizere ku bantu babarirwa muri za miliyoni bakurikira ibirimo kubera mu Rwanda. Mbere yo gukomeza uko yakiriwe mu Rwanda, reka nkubwire ubundi Ashton Hall ni muntu ki. Ashton Hall ni umusore ukomoka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, afite imyaka 30, yamenyekanye nk'umutoza ngororamubiri, rwiyemezamirimo ndetse no mu bantu bubatse izina rikomeye ku mbuga nkoranyambaga. Ariko ubuzima bwe ntabwo bwatangiye mu cyubahiro cyane nk'uko bimeze ubu cyangwa se mu bukire. Nk'uko akunze kubivuga mu butumwa bwe, yanyuze mu bihe byo kudacika intege, gukora cyane no kwanga kugwa, ahubwo akabyuka. Yubatse izina rye mu mahame yo kudacika intege, gukora cyane no kwizera ko umuntu ashobora guhindura ubuzima bwe. Ni umukristo, ibi byose abikora yabanjije kwiragiza Imana. Amashusho ye agaragaza imyitozo ikomeye, gukanguka kare no gukoresha neza umwanya, ibyatumye akurikirwa n'abarenga za miliyoni ku isi yose. Ariko nubwo amaze kugera ku rwego rwo hejuru, yakomeje gushimishwa no guhura n'abantu basanzwe ndetse no kumenya inkuru zabo ku migabane itandukanye. Yasuye umugabane w'Uburayi ndetse asura n'umugabane wa Aziya, akurikizaho umugabane wa Afurika, anyura muri Ghana, Cameroon, Nigeria, Benin, ubu ari mu Rwanda. Ni urugendo yahuriyemo n'umunyarwanda Enoch Uwizeye uzwi nka Kagarara, wahawe izina rya Ashton Small. Nta muntu wari uzi ko guhura kw'aba bagabo bombi kwari kugiye kubamo inkuru yavugishije abantu benshi kurusha izindi zose zaranze uru rugendo muri iyi mpeshyi ya 2026. Kagarara, umusore w'imyaka 25, yari asanzwe ari umusore uzwi ku mbuga nkoranyambaga kubera uburyo yagaragazaga impano ze n'icyizere yari afite. Nubwo afite ubumuga, yari amaze igihe agaragaza ko ubumuga budakwiye kuba urwitwazo rwo kudakabya inzozi. Icyo Ashton Hall yabonye muri Kagarara ntabwo ari ubumuga, yamubonyemo ubushake, yamubonyemo impano, amubonamo umuntu ushobora kuba ikimenyetso cy'icyizere ku bandi bose. Nyuma y'uko bahuye, Ashton Hall yafashe icyemezo cyatunguye benshi, aha Kagarara imodoka mu bwoko bwa Kia ndetse anamugenera igishoro kirenga miliyoni 7 z'amafaranga y'u Rwanda. Ni inkuru yabaye inkuru ishyushye ku mbuga nkoranyambaga. Benshi baravuga bati amuhinduriye ubuzima. Ibyatumye Kagarara avuga yuko ashima Imana, kuko yaravuze ngo mu mezi make yakoraga amashusho nta kindi afite uretse icyizere gusa. Yibutsa abantu ko aho umuntu akomoka atariho hagenda hashobora kugera. Kuri benshi ayo magambo yabaye isomo riruta yandi ndetse n'impano ubwazo. Nyuma yo kumuha imodoka nk'impano, yamusabye kujya kwiga gutwara ibinyabiziga imwemerera gutwara imodoka yahawe. Ubwo bageraga mu Rwanda ku mugoroba wa tariki 10, yakiriwe n'abantu benshi mu mihanda itandukanye bagiye banyuramo. Ashton Hall yatangiye kubona igihugu yari amaze igihe yumva bavuga ariko ataragikandagiramo. Yatangajwe n'isuku n'umutekano n'iterambere ry'umujyi. Nyuma y'iminsi mike yavuze amagambo yahise akwirakwira ku isi yose, avuga yuko Kigali ari umujyi usukuye kurusha Miami muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ahavuka. Ku bantu benshi bo hanze y'u Rwanda, ayo magambo yabaye impamvu yo gutangira gushakisha amakuru kuri Kigali no ku Rwanda muri rusange. Nubwo yaje ari icyamamare, Ashton Hall yashaka kugaragaza kubaho nk'umunyarwanda usanzwe. Yagaragaye yiga kurya ubugari, yageragezaga kuwufata ariko bikamugora, ibyatumye abantu benshi baseka, ariko nawe ubwo arabinezererwa. Mu yandi mashusho yagiye yagaragaye arimo gukata ibyondo, abumba amatafari, ubwo yari kumwe na Kagarara Ashton Small ndetse n'umuhinde Ashton Indian. Hari andi mashusho yagaragaye arimo kogosha Kagarara. Byari ibintu byoroshye kandi ubona ko bimubereye, ariko byerekeranye n'uko ubushake bwe bwo kwegera abaturage no gusobanukirwa ubuzima babamo ari byo bimuraje ishinga. Urugendo rwabo rwaje kugana ku rwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Kigali ku Gisozi. Nyuma y'iminsi yo guseka, kubyina no gusabana, aba bagabo binjiye ahantu hituze n'icyubahiro.
bashyize indabo kumva, bunamira inzirakarengane ziharuhukiye ndetse banasobanukirwa n'amateka ya jenoside yakorewe abatutsi muri Mata 1994. Nyuma y'ayo masomo y'amateka berekeje muri Zaria Court bakina n'abana bahitoreza basketball. Baje gusura abana kandi ba Mariox Kids, abana bafite impano mu kubyina no kuririmba. Uyu munsi wabaye umunsi mwiza kuri bo. Abana baririmbye babyina na Ashton Hall, Ashton Small ndetse na Indian Ashton, kubera wabaye umwanya mwiza wo kwigaragaza imbere y'isi yose bari kumwe n'icyamamare nka Ashton Hall. Ntabwo ari ibyo gusa kandi baje guhura n'abakora mu rwego rw'igihugu rw'iterambere RDB. Bakiriwe n'umuyobozi mukuru ushinzwe ubukerarugendo Irene Murerwa. Baganiriye ku mahirwe ari mu Rwanda no ku buryo imbuga nkoranyambaga zishobora gufasha igihugu kurushaho kumenyekana ku isi. Ashton Hall yanahuye na Dr. Edouard Ngirente. Ibiganiro byabo byagarutse ku iterambere rya Afurika, ku rubyiruko ndetse no ku mahirwe ari imbere ya Afurika. Mu by'ukuri uru ruzinduko rurenze kure gusura igihugu, rwari rugamije kubaka ikiraro hagati y'u Rwanda n'abarenga za miliyoni bakurikira Ashton Hall ku isi. Rwari rugamije kwereka isi ko u Rwanda atari amateka gusa, ahubwo ari igihugu cy'ibyiringiro, amahirwe n'iterambere. Ntabwo twareka kuvuga kuri Kagarara ariwe watumye Ashton Hall agera mu Rwanda. Ubwo yahabwaga imodoka yaravuze ati, mu mezi make ashize nakoraga amashusho nta kindi mfite uretse icyizere gusa. Uyu munsi abantu bo hirya no hino ku isi bamenye izina ryanjye. Uru rugendo rwanyigishije ikintu kimwe: aho umuntu akomoka siho hagena ejo he hazaza. Amahirwe amwe ashobora guhindura ubuzima bwawe. Umuntu umwe ukwizera ashobora guhindura ubuzima bwawe burundu. Ndashimira buri wese wanyizeye mbere y'uko isi imenya uwo ndiwe, ndetse n'abakomeje kunyizera kugeza n'uyu munsi. Ashton Hall yanahuye n'umwe mu bakobwa bafite resitora hano mu mujyi wa Kigali. Uyu yitwa Nene Harriet Tracy. Ni umwe mu bakobwa bamaze kwigarurira igikundiro ku mbuga nkoranyambaga. Uyu mukobwa ari mu bakunda gukoresha imbuga nkoranyambaga mu buryo budasanzwe. N'ibyo akora byatumye yigarurira imitima ya benshi, by'umwihariko kuri Instagram. Ashton Hall yasuye resitora ya Nene ndetse aramugaburira ibyo kurya. Ashton Hall yagaragaje ko yishimiye cyane, aho yagaragaye mu mashusho bari kumwe bari kugenda baganira, yaryohewe n'ibyo kurya yamuteguriye. Ashton Hall ni icyamamare mu myitozo ngororamubiri kandi akurikirwa n'abantu batari bake ku buryo ashobora kwifashishwa mu bikorwa byo kugaragaza u Rwanda ku ruhando mpuzamahanga. Ni kimwe na Indian Ashton, kuko Abahinde benshi bashobora kurushaho kugira amakuru nyayo ku Rwanda binyuze mu kugaragaza umwihariko w'ibyo yabonye mu Rwanda. Kagarara nawe amaze kumenyekana ku mbuga nkoranyambaga nk'umuntu watinyutse mu kugaragaza no kuba umwe mu bantu bafite ubumuga, ariko ntimubuze kugera ku ntego y'ibyo yifuza kugeraho. Kuba abantu batatu bakwifashishwa mu kugaragaza umwihariko w'u Rwanda byatuma n'ababakurikira batazi u Rwanda barumenya ndetse bakaba banarusura. U Rwanda rwashyize imbaraga mu kumenyekanisha umwihariko warwo mu ruhando mpuzamahanga binyuze muri gahunda ya Visit Rwanda, aho rwakoranye n'amakipe atandukanye y'umupira w'amaguru arimo Arsenal, Paris Saint-Germain, Bayern Munich ndetse na Atletico Madrid. Kuri ubu runakorana n'amakipe nka NBA na Los Angeles Clippers mu kumenyekanisha u Rwanda, kandi rufite intego yo kwamamaza ubukerarugendo hirya no hino ku isi mu rwego rwo kureshya abarusura n'abashoramari. Biteganijwe ko uruzinduko Ashton Hall yagiraga ku mugabane wa Afurika ruza gusorezwa mu Rwanda, aho aza kuhava yerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika iwabo. Subscribe kuri Rwanda Live.